Yeah. Ni The Action Entertainment. Wa musore wabaririmbiye akaririmbo keza mu korogo yagarutse akanako ni mubyeyi Benoview namwe na mugenzi we Young B dore nguwodo naundi nabona wagusimbura akabura nikaboneke ni nyina akabura nikaboneke ni nyina w'umuntu nikaboneke ni nyina w'umuntu mama mubyeyi nzahora nuba ati mama mubyeyi nzahora nuba abantu mufite banyu ko mufatireho mukabature ni wowe nyesha kuba nyibona ati kuba nibona kuri iyi si ni wowe mbikesha wowe nyesha kuba nyibona kuri iyi si y'abazima kaba kanyuma rero twitangirira ntago ntinda murabizi bazima uracaje uranterura nkusa jana mu ishuri ndiga ndarangiza yarangije nta bushobozi wari ufite turandira kandi nta bushobozi ariko arabeshya ubwo si yari muri yarangiza ate nta bushobozi yari abufite sha naundi nabona wenda nyine bwari buke ariko ubwo bwari buhari gusa nyine nta wundi yabona yamusimbuza akabura nikaboneka kandi ni nyina w'umuntu uwo ni umugani wa kinyarwanda akabura nikaboneke ni nyina w'umuntu kaba kanyuma rero aka karirimbo keza cyane keza karimo n'inyigisho na message mama mubyiza nzima iteka twitangirira Dragon Inside Me ibona kuri iyi si ni wowe nyesha kuba ni Dragon Inside Me cyangwa se Dragon nyine muri njyewe indimo iyi si y'abazima imbere apana nge tutakoze kahantu na hamwe tutavuje baramuvugutiye biranga kubera bomba shimisite nyarwanda naundi nabona wagusimbura naundi nabona wagusimbura akabura nikaboneke ni nyina w'umuntu akabura nikaboneke nyuma yo kumurera neza akamwitaho shaka mwishyurira amashuri ageze igihe cyo kugira ngo ajye mu nyungu umwana amaze kuyarangiza dore nawe sinikwimera wowe nyesha kuba nyibona kuri iyi si ni wowe nyesha kuba nyibona kuri iyi si y'abazima kuri iyi si y'abazima natwabana bose se turaho turakomeye tugushimira ubumwe wadusigiye turabukomeje kandi Imana ikwakire mu bayo ntiyabikoze naundi nabona wagusimbura naundi nabona wagusimbura akabura nikaboneke ni nyina w'umuntu akabura nikaboneke ni nyina w'umuntu mama mubyeyi nzahora nuba iteka mama mubyeyi nzahora nuba iteka ni wowe nyesha kuba nyibona kuri iyi si ni wowe nyesha kuba nyibona kuri iyi si y'abazima kuri iyi si y'abazima kuri iyi si y'abazima kuri iyi si y'abazima ni nyina bikesha si y'abazima kuri iyi si y'abazima ishusho ni Vava Valentina noneho akaririmbo ndabizi mwagakunze cyane ariko reka mbahe n'akandi sha mukomeze muryoherwe tuve mu bwiza tujye mu bundi indirimbo se ko zihari Peacemaker JV my boy hamwe na JV urukundo rwizana ibi biri kumaho n'ibiki nawe nkunda nkunze ngo tumarane kabiri sinzi niba nazi gukunda cyangwa gukunduka ate se koko sinzi gukunda abo nkunze bose sinzi
kibanwa baramujyana nimba ari ikintu ubwo si bya bintu by'iwabo ahita agenterina bwiye nabi aneza abantu ese uru ni urukundo cyangwa ni komedi kuko uwo nkotseho wese antera utwatsi ngo ntacyo mfite ngo ntacyo ikibazo bega naho kiri ntacyo afite ntacyo amaze none se ubwo nyine aragira ngo bigende gute mujye munyumvira inama ese kubavuga ko urukundo rwiza ariko n'uburiya ntabwo ari byo abakobwa ntabwo bose bakunda amafaranga ngewe rwose nawe arakoze ubushakashatsi sinzi niba nazi gukunda cyangwa gukundukaza ese ngo umuntu niba adafite umupangu adafite gahunda yo byibura yo kuvuga ati reka ngushyire amago kuko utamukura ufatirane ihene igihe beba ngo tumarane kabiri sinzi niba nazi gukunda cyangwa gukundukaza urukundo ntiruramuhira ariko buriya nyine nategereze yihanganye uwe ntaravuka cyangwa azaza wabona ari i Burayi bwacya mukagenda ese ko nkunda sinkundwe ibi ngibi n'ibiki ese ni umwaka cyangwa ni isaha itaragera ati ni umwaka cyangwa ni isaha itaragera ngo ntacyo mfite Jacqueline na Jantiye nabo ngo ntacyo mfite ngo ntacyo maze baby uyu musore arabeshya reba iriya nkweto yambaye reba iriya ntebe yicayeho yarangiza ngo ntacyo afite ati biri kumbaho ni ibiki akaririmbo ni keza abana barashoboye mu bitege ni ukuvuga ngo nyuma y'iyi ndirimbo hari n'indi iri mu nzira nako ni alubumu yose cyangwa gukundukaza ese kubavuga ko urukundo rwizana ibi biri kumbaho ni ibiki nawe nkunda nk'umunsi ngo tumarane kabiri sinzi niba nazi gukunda cyangwa gukundukaza noneho nyuma y'uturirimbo twiza cyane kandi hagati aho ngaho ndabashimiye nabizi namwe muba mwishimye kuba mwazikunze ndabashimiye cyane rero reka tujye ku cyatuzanye agafilime bakise ngo iki ndacikwa ubu ntago nabatuburira ntimuri kubibona hariya dore hariya neza muraribona izina ngiri Dragon Inside Me mu rwego rwa transparency gukora ibintu mwibanga ni mu mucyo mwese mubireba abateguye nabo rasi okay uranyihanganira ruriya rurimi rurancanga ntago nzi indimi zose banza ari nk'ikirusiya tu rero twitangirira agafilime kacu abateguye bamaze kububona nyuma y'abateguye ntabwo ari abo gusa là où mon secret se cache aravuga ati niba y'umutima wanjye naho ibanga ryanjye rihishe cours après les êtres naho umwijima vaho haza undi commence mon histoire iyi nkuru yatangiriye nayibonye Dans cette contrée, le peuple ne connaissait pas le bonheur. ubundi bigitangira abaturage ntibari bazi umunezero niko dutangiye ahantu muri neje ni mu rubura rwinshi cyane hari abagenda Les larmes avaient dévoré leurs yeux. ati amarira yararangije amaso yabo La peur avait dévoré leur cœur. ubwoba bwaratashye imitima yabo La mort avait dévoré le ciel. urupfu rwari rwaruzuye mu kirere tubivuge gutya nta munezero ngo aba baturage bari bazi habe namba ubwoba amarira urupfu
n'ibibazo. Donnaient en offrande au ciel ce qu'ils avaient de plus précieux. ati icy'agaciro babaga bafite bagombaga kugitangamo impano ku ijuru cyangwa ikirere kugira ngo babone amahoro. Barakwereka ba bana bakiri bato b'abakobwa bageze mu gihe cyiza cyo kunezeza ababyeyi. Abo ngabo nibo bagaciro bagombaga gutangwamo ibitambo, bagatamba ariko batambira ijuru cyangwa ikirere muri rusange. Ntabwo ari rya juru nyine Imana ibamo, ni ku kirere nyine hariya hejuru. Bagombaga kubatamba kugira ngo babone amahoro. Uko niko dutangiranye n'inkuru. Urupfu. Ababyeyi barariraga gutamba abana babo, ntabwo ari ukubanga. Hano hari uwaje baramukurura biranga. Uzishaka gutamba umuntu urangiye inyama nazivuyeho maze kumenya ko ari amatungo barambeshyaga ngiye ngo inyama barazihinga. Aho maze kubimenya byose, bwa bubenzi bwa hato na hato ari ntarana burya bwo bagombaga gutamba ngo ibitambo, bagatambira ikirere kugira ngo barebe ko babona amahoro. Ariko nta byishimo nta gahinda, ntabwo babaga banza abana babo. Gataho ngaho Kazungu aho ngaho mu marembo ya Mahoko wirirwa nawe asenga ngo Imana ngo yamufashije ngo nka ruriya rukamyo ruguye kugira ngo farumasi ngo ibone abakiriya, ngo ibaze ngo nk'ubu ngubu ngo haje ngo nk'icyorezo ngo abantu bakarwara bakaremba. Nibyo ahora asaba Imana. Agira gutya hataho mu masaha sita z'ijoro amaze kudoda we n'umugore we Mutamuriza bakajya ku mavi bagasenga, Mana dufashe barware barembe. Umugabo wanjye abona umugati. Mutamuriza ni umugome. Farumasi igiye gukinga imiryango, hari urwaje Dragoni. Bivuze ngo ibitambo batanga nta handi bijya, bavuga ko ngo babitambiye ikirere cyangwa ijuru. Chevalier fut plus fort que sa peur. Atari ku rukundo rw'indwanyi imwe rwaje gukura rurenga ubwoba bwayo. Bagira gutya bagatamba udutambo, Dragoni kazi gatwara abakobwa. Murayibonye guru kubanza niyo mpamvu filime bayise gutyo, Dragoni Inside Me. Le chevalier jura de retrouver et de sauver sa bien-aimée. Indwanyi icyo gihe rero yengo igomba gutabara uwo yakundaga. Il voyagea longtemps à travers les pays et sur les océans. Yaragiye icyo gihe agenda ahantu hanini arenga imisozi yambuka inyanja. Du dragon. Pakabonye Dragoni. Il était trop tard. Atari ko kihagera igihe cyari cyarenze. Sa bien-aimée avait péri par le feu. Uwo yakundaga yasanze yarabaye umuyonga. Dragoni iragira ngo mwibuke icira n'umuriro, yasanze yarahiye. Le chevalier asséna un coup terrible au monstre. Atari ko iyo ndwanyi Sa colère et sa force se transformaient. ati uburakari bwaragiye bamutera imbaraga cyane. Dragoni yamutwikiye umukobwa yakundaga arayisogota. Le chevalier libéra le peuple de la peur. Ati nuko iyo ndwanyi kubera urukundo yaje kubohora abaturage b'iwabo, ibakiza. Dragoni bahuraga baha ibitambo bakayiha abana babo b'abakobwa bakunda. Oublié. Et l'horrible rituel d'offrande fut transformé en un rite de mariage. Abaturage ntabwo ibyo bintu bigeze babyibagirwa. Imyaka ngo yaragiye irashira ari myinshi cyane, noneho ngo ibyaha kwa kundi bajyaga bafata abakobwa bakabaha za Dragoni bakiri batoya nyine tu abakobwa b'abangavu, babihinduramo umuco w'ubukwe. Mbese umukobwa noneho bakajya bamushyira nka kuri abaye bashyiraga mu bwato bagenda, ariko noneho akaba agiye gusanga umugabo we atagiye gutwarwa na Dragoni. Nuko byagenze, babinduyemo mbese umuhango w'ubukwe. D'épouser Mariana. Ubwo rero nibwo umwuzukuru wa yandwanye yari ikomeye cyane yishe Dragoni bamwitaga Igor yaje ngo kugenda. Igor kamugereho cyane ukora amashusho. Ati yaje noneho kugira gutya bagiye kumushyingira umukobwa wa Duke cyangwa se w'umuyobozi wo muri ako gace, umutware wo muri ako gace. Duke ubundi aba ari nk'umuyobozi w'agace arake bwite runaka. Apportez la robe et le collier de mademoiselle. Mugira vani mubangukana ikanzu. Umukwe arahageze barimo barategura umugeni ngo bamwita Mariana. Quel dommage qu'il n'y ait plus de dragon. Bana yanjye abakiri za Dragon. Jour de ton mariage, tu préférerais peut-être none se urifuza ko ku munsi w'ubukwe bwawe wari kuba ugiye kujyanwa na Dragon? Dore abakobwa bangana gutya nibo batangaga. qu'Igor soit obligé de le combattre. Moi j'aurais épousé. Noneho Igor akajya kuyirwanya. Et tu n'as pas d'autres préoccupations, mon jouet? Je me demande pourquoi. None nta kindi kintu wumva wakora nyine mba ndi mu bikinisho. Aka gakobwa niko bagiye gushyingira umugabo. Ton futur. Akaba none n'umwuzukuru
Tu n'as pas de sentiments. Qu'est-ce que tu dis? Ne... Hakubundi nta santi mugira. T'es jalouse. Wowe umfitiye ishyari. Et que Igor a le meilleur pur sang. Kubera ko Igor niwe mugabo wa mbere ukomeye muri aka gace, kubera ko sekuru wa Igor ngo yishe Dragon. Wa mugabo nyine twatangiye batubwira inkuru. Umfitiye ishyari. Tu me fais pour ce jouet de malheur. Uri kumbabaza rekiranga ibyo bikinisho shyira ku ruhande. Umukobwa arimo aravuga ati Kill, t'es pas ma mère. Ton cœur. ntabwo uri mama. Bien parce que tu n'as pas de cœur. Pas dire ça, le grand amour c'est pas pour les domestiques. Yumva wowe urimo uravuga ibyo bigambo kubera ko nta mutima ugira, uriya mugabo mugiye kubana ntabwo umukunda. Niyo nagira umutima ntawugira ntabwo ari ibyo abakozi bo mu rugo bagomba kumbwira. Genda umukozi mukuru we. Que se passe-t-il donc ici? Ariko ni ibiki bijya mbere papa arinjira. Cette jeune fille... Mais père, c'est elle qui... Je veux que tu te taises. Ndagira ngo tuze. Et toi, tu es là te quereller avec ta sœur. Uronga urimo urasakuza ubwo ni mushiki na mukuru wawe. Saviez ce qu'elle m'a dit, père, vous seriez... Papa yaba warumvise ibintu ambwira. Ah. Hey. Bon, je t'écoute. Ngaho nguteze amatwi akubwiye ngo iki? Hein? C'est sans intérêt. Mwana ko ntacyo bimaze reka tubyihorere. Et sans intérêt, c'est... Urambwira ubuse rero ibintu bidafite icyo bimaze. Conte de fées. Tu n'arrives pas à grandir, n'est-ce pas? Tu n'es plus une enfant que je... Ndagira ngo umenye ko ubwo utakiri umwana warakuze. Mia. Umva Mia. Va devenir duchesse. Ubu ngubu ugiye kuba duchesse cyangwa se ni umutwarekazi nyine, ubwo ni umugore w'umutware. Et te comporter en conséquence. Rero uko witwara byose bigomba kugira ingaruka. Et ce qui est le mieux, c'est Igor. Kandi urabona umugabo rwose wa mbere mukwiye kubana nta wundi ni Igor. Niwe muntu ukomeye, sekuru yishe Dragon byamugize igitangaza n'umwuzukuru we biramukurikirana. Pour toi, aie confiance dans le cœur de... We nugira ikibazo girira umutima icyizere, igihe kizagera we mukunde nawe agukunde, ntabwo ari ukuvuga ngo bari barakundanye. Dore neza ukuntu bagiga batamba igitambo kuri Dragon, nuko byagendaga. Umukobwa baramuzanaga, baje kubinduramo imihango y'ubukwe. Ni imihango nyine. Nous n'avons pas oublié les temps difficiles, remplis de souffrance. Quand il nous fallait donner en offrande, ntabwo tuzibagirwa ibihe byari bikomeye n'akababaro. nous nous souvenons. Aho twagombaga gutamba ibitambo ku bakobwa bacu dukunda. Chevalier qui a terrassé la... Ariko ubu ngubu ntabwo tuzigera none twibagirwa irwanya yagiye ikatwicira iyo nyamaswa. Donnons en mariage nos précieuses, nos magnifiques... Ubu ngubu abo dukunda, abo duha agaciro ntabwo tukibatambamo ibitambo. Notre contrée. Dusigaye tugenda tukabashyingira. Umukobwa uko bakamusohoye hano hari ururimo ruraguruka ni mu kirere cya kure. Sasa umukobwa uko bakamujyanye ndagira ngo urebe bakimusora mu kanya gato dore ahantu yisanze. Ntumbaze bigenze gute, ibyo ntabyo nzi, ariko kobwa kumba mu kirere. Umukobwa yakomeretse kwikora mu rubavu atangira kwibuka uruntu rumucigatiye. Uru ni urwara. Akongera akibuka uruntu rumugurukana hejuru y'inyanja. Dragon. Ese byagenze gute? Tweruka umukobwa bari bagiye kumujyana mu bukwe. Dragon dore nguko ahantu hameze nko mu buvumo. Dore urunyamaswa, dore urusimba rugeze ahangaha rurekura umukobwa aramanuka mu manga. Rugeze ahangaha aritendeka nuko yamanutse arimo arabyibuka ageze ahati. Reba umukobwa muri aka kanya gatoya, ndagira ngo mubyibuke mu kanya yari agiye kujya mu bukwe, agiye yitegura, bamubwira ngo umusore agiye kuza. Byagenze gute kugira ngo umukobwa bageze aha? Ese ni inzozi? Ese ubundi ko umukobwa yavuze ko kugira kugeza kurira afata umwenda arebe ko yakwivana mu buvumo. Kurigira gutya ku ruhande haragahari, arongera aramanuka arakavuyeyo mu buvumo. Umukobwa afata ibuye, ibuye gafite amenyo araryaye, amaso aracanye. Tu vas la mettre en colère. Ugiye kukarakaza. Pose cette pierre. Shyira iryo buye hasi. Hari umubwira. Pose-la. Shyira hasi iryo buye, hari umubwira ku ruhande. Ashyira hasi.
Ne la regarde pas dans les yeux. ntukarebe mu maso. Allonge-toi. ngaho ryama hasi. Présente-lui ton cou. ukereke ijosi ryawe. ijosi kavayo. ku ijosi abagabo gafite amenyo agasimba. arangije kacaho. haranima namubwira atutakari akazaryama kereke ko ntari bitega ijosi kabone ko gashatse mbese kaguyemukira ariko kihorere. umukobwa yageze ahate ari yamanutse ifi. Jacques Gifi nuko yamanutse. Qui es-tu? Ye urinde. Ikigaragara n'umukobwa ubuvuma ntabwo burimo wenyine ariko ikibazo yageze ahate. Nimba rota. Je ne sais pas qui est Igor. Umva. Est-ce que tu peux m'aider à ça? Igor ntago nzi wari numubwira atari buze kuntabara. Ese ni Igor wakohereje kugira ngo uzivana ngaho. Igor simuza. Rundi asanze gusijwe n'iry'umugabo. Mon père te récompensera. Nukuri. Je ne peux pas t'aider. Uramutse umfashije data yazakwiturana umuntu ukomeye cyane sinagufasha. Alors tu es prisonnier toi? Ese bivuze ko nawe ufungiye angaha? On ne peut pas échapper au dragon. Ntabwo dushobora gucika dragoni. Cette créature, Kiriya kiremwa. elle est ici pour nous surveiller? Ese karana agasimba yareje kugira ngo kaducunge? Oui. Yego. Oui, le dragon. Ntabwo ushobora gucika dragon angaha. Il dort. Dragon irasinziriye. De parler. Pourquoi a-t-il besoin de moi? Ese kubera iki dragon ishaka? Qu'est-ce qui va m'arriver? Ese biraza kungendekera gute? Je t'en ai déjà trop dit. Nabikubwiye. Je te laisse seul maintenant. Kwanza ubu ngubu mbaye nkuretse ndagiye. S'il te plaît. Oya wigenda ndagusabye wigenda. Ntabwo dushobora gucika bivuze ngo uyu nawe afungiye aha. Pourquoi les gens de ton peuple chantent-ils le chant rituel? Kubera iki se ubundi abaturage bo muri kiriya gice cy'iwanyu cyangwa se bari abaturage b'iwanyu baririmbye ya ndirimbo ya wa muco nyine hari indirimbo baririmbaga kera bahamagara dragon kugira ngo izitware ibitambo. Igor qui l'a voulu ainsi. Igor niwe wabisabye ngo iyo ndirimbo bayiririmbe. Je ne savais rien de tout ça. Ntabwo ibyo ngibyo byose njye nari mbizi. C'est que moi j'allais me marier, c'est tout. Icyo njye nzi nari ngiye gukora ubukwe nta kindi. Kanzu y'ubukwe umukobwa dragon yahise imutwara. Ese ko duheruka bari barayishe dragon yagarutse ite? Barakwereka icyo gihe kuntu byagenze neza babanza babikwereka kugira ngo umukobwa yisange hariya. Umunsi w'ubukwe umukobwa dore nuko nguko bagaburiraga za dragon abakobwa zikaza zikabatwara. Uwo munsi noneho umuhango bahise bawugira uw'ubukwe. Umukobwa nuko yagendaga mu bwato nk'uko n'ubundi dragon bamushyiraga mu bwato ikaza ikamutwara. Ikirori abazungu ntabwo ari bya bindi byo kujya gukodesha amasare. Au petit-fils de celui qui nous a débarrassés du monstre. Umukobwa wanjye rwose reka mushyingire umwuzukuru w'umuntu wigeze kutubohora kuri ibyo binyamaswa. Parce que je donne ma fille au chevalier le plus distingué du royaume. Ubu ngubu rwose biranshimishije kuba mfashe umukobwa wanjye nkamushyingira indwanyi y'idistance cyangwa se yitandukanije n'abandi ikigaragaza ko ibarenzeho akaba nta wundi ari Igor le magnifique w'agatangaza. Igor avayo. Uyu nguyu niwe ugomba kujyana umukobwa kureba mbega umusore ukuntu ari iboga. Atangira kwitera amajeke yicinya ibyara bitababaza. Igor umusore atangira nyine nuko bakurura umugeni. Baririmba bararirimba Pourquoi il chante la chanson du dragon? kubera iki baririmba indirimbo ya dragon? Igor, c'était un tueur de dragons. Erega sekuru uriya mwana yishe dragon bureka bayiririmbe. Baririmbye indirimbo ihamagara dragon. Nyuma y'igihe kirekire iyo ndirimbo batayiririmba abaturage
abaturage barumirwa. Ati rega uriya niwe wishe Dragon, reka bayiririmbe ko yayishe se sekuru ko yayishe, ubundi muratinya iki? Nyamara umusore bajije umukobwa ati kubera iki ubundi mwaririmbye iriya ndirimbo? Niyo yahamagaraga Dragon ngo izitware igitambo, murabyibuka kera. Ako kanya dore umuyaga ngo uratera, inkubiri y'umuyaga irabanza iraza. Abakimara kuririmba umugeni atari yagera ku mukwe, abazungu sha bagira ubwenge du, nta n'ikintu cyo kunywa ku munsi w'ubukwe, ni ukugira gutya mugahura bamwe hakurya bagatwara umugeni nta kurya nta kunywa. Ako kanya dore uko byagenze, Dragon yaraje, ko bavuze ko bayishe, yaraje umukobwa ari mu bwato, dore ngo iramuzamukana Dragon, ababyeyi bareba, bari batashye ubukwe bareba, irabanza inabanyura imbere irabashimira, murakoze cyane, murakoze kuba mumaye agatambo, imukenyereraho cow. Ahangaha umukwe ntabwo abyemera, ntabwo Dragon iri buntware umugeni, arabanza arongera arazirika, uko yakaziritse ubwato buzirika ku giti, dore ngo buramanuka n'umukobwa buramanuka, umupagasi akoraho bosi, Dragon irongera isama umukobwa, irongera iramusama ataragera hasi, n'ubundi yagera hasi yari gupfa tu. Irangije irongera ifata ikirere. Dragon ifite amababa akomeye manini cyane, ni nk'ay'agacurama. Muri agacurama amababa yako ntabwo ari nk'ay'inyoni zisanzwe ngo ubone hariho nyina no mababa apfuka neza, amababa yayo ni umubiri. Nuko byagenze. Ibindi byakurikiye, yaraje imunaga mu buvumo, mwarabibonye, umukobwa dore nuko yisanza. Ariko nyine ikibazo kigakomeza kuba kimwe, Dragon ko bari barayishe, ko itari iheruka gutwara abantu, yagarutse ite? Elles guériront mieux avec ça. Akira, ibingibi bishobora kukuvura byibura. Hari undi muntu uri hirya. Amuzaniye ibyatsi. Tu n'as pas vraiment l'air d'un prisonnier. Ntabwo ugaragara nk'umuntu ufunze. Ukeye. Je t'imaginais tout sale et tout crotté. Numvaga wenda couvert de toi. uri uruntu rubi, ubwoya bukuzuye umubiri n'ibyanwa, uri umuntu ufunzwe igihe kirekire, ariko ndabona ukeye. Plutôt différent. Ndabona utandukanye. Dragon iraza ikakogosha, ikagukubita fresheri. Umusore ufungiye hakurya ni umusore ufite fresheri. Bon, qu'est-ce que c'est? Kwanza ubundi ibi ni ibiki umpaye? Tu vois ces feuilles au-dessus de toi? Urabona ibyo bibabi biri iruhande rwawe? Mélangées à de l'eau, elles peuvent guérir les blessures. No bivanga n'amazi biraza kukorohereza, bigukiza ibisebe. Quoi? On ne s'est même pas présenté. Ntabwo twese twipresenta. Moi, je m'appelle Mia. Nge nitwa Mia. Mia? Je ne me souviens pas de mon prénom. Yewe ntabwo nibuka izina ryanjye. C'est étonnant. Biratangaje. Comment peut-on oublier son propre nom? Nese ni gute umuntu ashobora kwibagirwa izina rye? On peut... quand on n'en a plus besoin. Oya bibaho iyo umuntu atagikeneye izina araryibagirwa. Nimba se nkubise imyaka n'imyaka, ahangaha hari umuntu ujya umpamagara. Kobwa arangije, Dragon uko yakagiye ikamujugunya akikubita ku mabuye, ibyara byayo yakomeretse. Sorry kureba. Tu es... vraiment très belle. Uri mwiza pe. Urimo urandeba wa muginga undunguruka? Eh bien, ne me regarde pas. Windeba kubera iki? Tu ne comprends pas, petit. Ntabwo urimo urabyumva, ariko nta muntu wemereye kureba undi. Uyu musore ubanza afungiwe hano igihe kirekire, yibagiwe n'izina rye. Pas te regarder. None kubera iki ntagomba kukureba se? Kwanza baramuzanye ari nk'akana, ntabwo azi ko nyine kureba umuntu bibujijwe. ize gutya. Yabonye urunigi. Tu as déjà essayé de t'enfuir? Wigeze ugerageza On gutoroka? ne s'enfuit pas d'ici. Nta muntu ujya utoroka aha. C'est une île. Ni ikirwa. On peut s'enfuir en barque. Twafata ubwato. L'océan peut aussi te tuer. Ati n'inyanja ubwayo yahita ikwica. Il me faut une grosse pierre. Nkeneye urubuye runini. Quoi? Kubera iki? J'ai un plan.
mfite umupanga. Créature du diable va revenir. Tu vas la distraire. Je vais l'assommer avec la pierre. Dragon neza urayijijisha Non. nyikubitira urubuye mu Tu mutwe ne peux pas sortir ntabwo ushobora kuva ngaha. peu et seul le tueur de dragons sait comment tuer le dragon. Umuntu wenyine ushobora kuba yamenya ukuntu bica Dragon ni umwicanyi wayo. Mbese umuntu wishe Dragon, Tueur de Dragon, ndagira ngo wibuke ni umuntu wigeze kuyica kera. Nowe ntabwo bishoboka. Et sinon tu mourras. Ça suffit. Naho bitabaye ibyo turapfa. Il faut que je m'enfuis. Est-ce que tu veux m'aider? Ngomba gutoroka, uramfasha ntumfasha. Dragon voit tout et entend tout. Dragon reba buri hamwe hose kuri iki kirwa ntabwo ushobora gutoroka wa mukobwa we. Tu veux que je te dise ce que tu es? Mubwire icyo uri cyo. Tu es un lâche. Uri umwanda. Tu es... Oh, que je suis bête. Ça y est, j'ai trouvé un nom. Le lâche. Wari warambwiye harya ngo nta n'izina ufite ngo wayoba ngo nta zina ufite ntabwo uzi ukuntu bakwita uri umwanda uri igicucu. Ahita naza akenge banavuganiragamo aragapfuka. Niba udashaka kugira ngo ushake ukuntu dutoroka ukaba warahabye waremeye ntacyo uri cyo ntacyo umaze reka nirwaneho. Kobwa yararebye umusatsi we ni muremure banza kuva yavuka. Atari yogoshesha ni nka Samusoni. Akugera ku musatsi arakata. Uyu musatsi ushobora gukora nk'ikiziriko. Arawuboha neza inyabutatu. Mia. Mia. Eh oh. Umva. Mia, qu'est-ce que tu fais là-bas? Ah mais urimo nakora iki aho ngaho sha? Ntabwo bikureba. Mia, je ne suis pas un lâche. Mia ntabwo ndi igicucu. Le dragon. Nta muntu ujya utoroka Dragon. Mais je ne peux pas le vaincre. Ça ne m'étonne pas. Nta nubwo nshobora kuyitsinda. Nanjye ntabwo nyikunda ariko sinayirwanya. Ntibintunguye n'ubundi uri ikigwari. Quel prénom as-tu choisi pour moi? Ese urumva wamitiramo irihe zina ko nta zina ryanjye ngira? Arman. Ndumva naguhitiramo izina. Arman? Arman. C'est joli comme prénom. Ndumva ari izina ryiza Arman. Pourquoi Arman? Wowe kubera icyo umitiyemo Arman? C'est exotique. Un peu comme toi, je trouve. Mystérieux. Yewe sinzi muri wowe nabonye harimo amayobera. Ndavuga ni reka nkwitire iryo zina. C'est un rêve. Pardonne-moi, Mia. Mbabarira Mia. Sana nawe akubise imyaka afungiye hariya. Ageze Imana ageze gutya abona umukobwa wundi araje byibura bagiye kuzajya arongera arakingura. Baganira. Ta main. Tu veux ma main? Akaboko kawe ushaka akaboko kanjye? Faisons connaissance. Kugira ngo nyine tumenyane. Personnes font connaissance, elles se serrent la main. Nyine iyo abantu bamaze kumenyana bakorana mu kiganza. De connaître Arman. Ubwo rero ni byiza kukumenya Arman. Uyu nguyu banza. Te connaître, Mia. Yewe ni byiza nanjye kukumenya rwose Mia. Korane mu ntoki ariko banza n'umusore amaze imyaka n'imyaka. Ntabwo ibyo bintu abizi. Mbese nta muco w'abantu azi gusa azi kuvuga. Bamuhimbye n'akazina ubundi nta zina yagiraga. Kugira gutyo umusore arakurura. Arakurura. Cache-toi, Mia. Mia, ihishe hunga. Itsimbe. Dragon iranjyanye itsimbe. Kugira gutyo Dragon ivayo. Nabazanye ngaha murimo murakorana mu ntoki sha. Munci inyuma. Dore Dragon ukuntu ingana igerageza. Umukobwa ari mu kobo gatoya. Ntabwo ikwirwamo. Dragon ni nini. Irongera icaho. Ni mu buvumo mo hasi Dragon yarije umukobwa. Arman. Arahamagara. Arman, où es-tu? Arman uri hehe? Où es-tu, Arman? Arman uri hehe? Umukobwa arahamagara umusore ubanzimuriye. Iramujyanye tu.
arabonye byibura umuntu bazajya baganira. Je m'enfuirai. Ngomba gutoroka nkava ahantu. Arangije umukobwa icyakoze n'ubundi umugozi yari yawuboshye ibuye aranaga hejuru arebe ko ryafata biranga. Arongera aranaga ibuye riraroba. Namara kuva muri aka kavumo ariko Dragon mu gusore yambwiye ati iri buri hamwe nta muntu ushobora kuyicika. Banzimuriye arurira ku musatsi we kugera hejuru biranga aramanuka umusatsi nawe uracika. Umusatsi uracika biranga. Afata ibuye ahangaha rinini. Azanga arahonda arabizi mugenzi we yari hari inyuma bivuze ngo harimo nk'ikindi cyumba. Arahonda amabuye yose aragwirirana tayari. Inzira iraboneka ariko nanone muri iyi nzira niho mugenzi we Dragon imaze kumutwarira. Umusore bari bahuriye ahangaha. Arman. Arman, où es-tu? Arman, où es-tu? Arman uri arahamagara Arman nyamara dore ahantu Arman yarari risanzuye ni hanini. Kobwa ahantu yageze umusore amubwiye ati ahantu ni ku kirwa. Ndagira ngo Dragon imugurukana koko yagiye munyurana hejuru y'inyanja baragenda ahantu ku kirwa. Dragon irahari dore uburyo imezemo. Umukobwa Dragon iramubona arimo aracika sha. Dragon irakurikira ahantu harisanze ahantu yarari ubundi mu kanya gato yaho hararimo akanya dore Dragon irakurikira ni mu buvumo umukobwa uko yakagiye ivayo habura gatoya agwa hasi. Igeze imbere irongera irakatira garuka umukobwa kukirwa wenyine na Dragon umusore bari bawe yageze ahangaha yitsimba nanone mu kandi kavumo ku ruhande. Dragon yohereza umuriro icira umuriro dore umuriro mwinshi kibatsi. Umukobwa arongera avayo kugera gutya hari agasimba kaba kuri iki kirwa kurikira sha. Banza kari agasimba na Dragon bawubanye baraziranye kurikira. Umukobwa dore ngo aragenda kugera ahangaha dore kugera ahangaha bari bamubwiye ati nta muntu ujya uturuka Dragon ahangaha ni ku kirwa. Kwitegereza neza ikirwa nacyo ntabwo wamenye niba ari ikirwa wagira ngo ni urutwe rwa Dragon ahubwo. Ne fais pas de mouvement brusque. Utanyeganyega. Pourquoi es-tu sorti du gouffre? Kubera iki wasohotse muri buriya buvumo agasimba kavayo. Wegenda. Mais pourquoi? Kubera iki? Pourquoi cette créature t'obéit-elle? Kubera iki icyo gisimba kikubaha? Qui es-tu? Urinde? Mia. Attends. T'approches pas de moi. Utanyegera. C'est difficile à expliquer. Numva biragoye kubisobanura. Ne recule plus. Fais confiance en moi. Wikomeza gusubira inyuma utagwa Mia. Toi, tu m'as menti. Wambeshye. Le dragon. Il ne mourra pas, il n'aura rien. Ne recule pas. Wisubira inyuma Mia. Umukobwa dore gusubira inyuma ngo aramanuka ahantu harehare. Yaragiye arakumanukira hariya ni handi umuntu yikubita hasi agahita apfa agahita utugufwa ashwanyagurika umubiri wose. Umukobwa dore ngo aramanuka uko yakamanutse ari uwamufashe. Umusore arakurikira arangije umusore dore ngo aratangira kwaka umuriro ukamuvamo imitsi muri w'umuriro umugira ngo umurimo imbere. Arongera asunika umukobwa akamusubiza hejuru baramanuka ahantu ni harehare. Umusore kureba inyuma baninda kugera hasi.
umuriro uragenda umubamo mwinshi, asunika umukobwa hejuru. Arangije dore umusore ngo arirambura, umuriro ukaba mwinshi araka. Umusore bivuze ngo niwe Dragon, niwe yaragiye ahinduka Dragon ya nyayo. Noneho umukobwa aramusama, ariko nanone barenda kugera hasi, akubita amababa. Nuko byagenze, banza baragiye bisekura ku butaka, wa mugani wa ba bandi. Nyuma y'akanya umukobwa nuko yavuye mu mazi, ariko Dragon iguye nabi. Gusa yageragezaga gutabara uno mukobwa, ntabwo yashakaga kumurya. Ayiwe, nimutabare! Mutabare! Atangira guhamagara nimutabare. Gusa ahantu ni ku kirwa. Umusore nawe yari yize, yazi ko hari umuntu bafunganye, niwe Dragon. Gusa aguye nabi. Arahamagara nimutabare. Ahantu ni habona, ahantu ni habi, nta n'umuntu ushobora kugutabara. Ça ne me dit rien de bon, Igor. C'est trop calme ici. Numva Igor, ibi bintu biratangaje. Hano haratuje. Ce qu'on voit, c'est ce brouillard étrange. Nta kindi kintu turimo turabona uretse ibihu. Contre ça, c'est vrai que je n'en ai jamais vu de si épais. Oui. Mais tu en as entendu parler. Erega nanjye ibi bintu n'ubwa mbere mbibonye, ariko wumvise babivuga. Prêt à prendre pour le traverser. Kandi sogokuru ashobora kuba yarakwigishije uburyo umuntu ashobora kugera ahantu hari Dragon, niwe twizeye umukomokaho. Nous sommes dans la bonne direction. Oya, ndabizi turi mu cyerekezo cya nyacyo, turaza kubona Dragon ahantu yajyanye umukobwa. Sasa Igor yagombaga gukurikira sheri we akamugaruza. Kumbe sheri we ari kumwe na Dragon. Et le secret de ça, j'ai entendu ça toute ma vie. Pourtant, le dragon, lui, il est toujours vivant. Umva, Dragon ndabizi rwose, iracyari nzima. Nabyumvise igihe kirekire ko yamwishe. La fille, nous devons la sauver. Tugomba gutabara umukobwa avant qu'il ne soit trop tard. mbere yuko igihe kiturengana tukamutabara Dragon itari yamwica. Ndana ni muntabare, bivuze ngo umusore agombaga kubana n'umukobwa, nawe ntabwo yarekeye aho ngaho, yarakurikiranye. Agomba kubona sheri we. Sekuru nawe yagiye gutabara sheri we, ahagera igihe cyarenze Dragon yamutwitse. Si quelqu'un est là, je vous en prie. Nimba hari umuntu hano ndabinginze. Ahindukiye abona ibishashi. Ibishirira birimo birazamuka ahantu Dragon mu kanya iguye. Umuriro waragiye urazamuka, umaze gushira Dragon irongera ihinduka umuntu, aguye nabi. Kobwa yararebye, iyi niyo nyamaswa yamutwaye, uru ni rwo Dragon rwamujyanye. Afata intosho, reka nkumena agatwe. Gusa umusore aguye nabi, kandi koko yari ari kumutabara, agiye kumena agatwe wagacoca. Ajugunya kagasimba kavayo. Urara kunyegere ndamumena agatwe, agasimba gacaho. Kumbe kagiye kwirebera bosi patro. Amazi yavayo kagataruka, umusore amazi atangiye kumutwara, aguye nabi. Kobwa yararebye, Qu'il faut le laisser maintenant. ntundi reka mureke ubu ngubu Laisse-le mourir. apfe, C'est peut-être mieux. byaba ari byo byiza C'est comme ça. umuretse agapfa. Moi qui l'ai tué. Ntabwo ari njye umwishe, L'océan. n'ubundi ni inyanja imwishe, ndarengana, ntabwo ari njye ukoze iki. Ariko n'ubundi umuntu uvuga kuri uyu mutima uba umucira urubanza. Amazi arimo aramutwara, agasimba karimo kararira, kari kubona umuntu babanaga kuri iki kirwa arimo arapfa, ageze abimwanga mu nda. Aragaruka, umusore yaba yarashakaga kurya uyu mukobwa, yari kuba yamuriye kare, yari kuba yamwishe kare. Naje ahangaha arakurubana umusore, Bon sang qu'il est lourd. agasa n'uruntu ruraremereye rw'akapfe. Agasimba kavayo, kumva agasimba nako gafite ubwenge, kazana ahangaha. Mwambike se, mwambike. Qu'est-ce que tu veux dire? Pourquoi je m'embête à sortir de l'eau? Ubundi kubera iki ndi gukiza uru runtu? Si il m'a sauvé, je le sauve à mon tour. Rwanabaye n'ubundi, reka nanjye nicyo gihe. Jeté contre les rochers. Et maintenant, je l'aide à s'en sortir. Et moi qui va m'aider. Ntacyo,
reka ngerageza n'ubundi yantabaye. Jusqu'où je vais le traîner? None ndi bamujyane yewe ubundi. Agasimba karamwereka. Nuko umuzamukana hejuru umukobwa aragiye arakurubana. Dore ahantu barimo baraca. Quand tu seras revenu à toi, tu me ramèneras chez moi. Wa mugenga reka nkuzamure gutabara ariko numara gukira uhita unsubiza iwacu. Dragon n'ubundi iraguruka. Tu m'as enlevé? Pas grave, pas de problème. Wantwaye? Ce qui compte, c'est que tu sois gentil. Wamvanye iwacu? De loin. Ariko ibyo ngibyo nta kibazo n'ubwo rwose wamvanye mu rugo ubu ngubu ikigezweho. Ikintu ndi bukuyisabire unsubize iwacu. Nta kibazo ndibwibagirwa ibibi byose wankoreye upfa kunyura. Izangaha dore kuzamura umuntu ukamuvana epfiriya. Umuntu w'umusore uremereye abakobwa urabizi nta n'utubaraga. Comme c'est beau, je comprends pourquoi. Umukobwa abura gato yaragiye. Je sais pas où tu dors, donc pour l'instant, tu vas dormir ici. Sawa ngaho buryamye byibura mu kanya gatoya. Avant qu'il soit trop tard. Mbere yuko ukerererwa Il faut tuer le dragon. ugomba kwica Dragoni. Il s'approche encore de toi. Il s'approche encore de toi. Irimo iraza kwegera nanone. Le dragon. Yica vuba sasa umusore aragira ngo bamwice atarahinduka. Tue le dragon. Yice Dragoni yice. Kobwa umusore umeze n'abarimo aravugishwa. Vivant et en bonne santé. Oya reka nkuzirika wa muginga we. Kuzirika. Dore umuriro. Uwazirika ni umuriro. Uwazirika ni umuriro. Twazirika ni utwenda. Bwatica Dragoni itari yagaruka. Arongera aramanuka. Zenga umusore nawe ntabwo abikunda guhinduka Dragoni, nta nubwo abikunda guhemukira abantu. Ayiwe mutabare arahamagara ariko ibaze guhamagara nta n'umuntu ureba. Ijwi ryakwambuka inyanja rikagera hakurya n'ijwi nyabaki bari kukarwa. Igore nimuze mutabare. Nyamara ko Igore yafashe ubwato arimo araza gukurikira arebe ko yabona sheri we. Ko bwaje ahangaha Sara aramubwira ati kugira gutya yabonye ubwato. Ubwato arabanza avana ibintu byose mu nzira. Ndatashye kugira gutya arebye akato ni gato dore inyanja. Dore umuraba mu nyanja none ureba hakurya inkuba zirakubita mu waca he. Wapi imvura irimo iragwa ku kirwa. Imvura ni nyinshi, inyanja yarakaye, akato nka kariya tayari kahita karohama amazi yahita yuzuramo. Kobwa yaragarutse. Umusore amubwira ati Dragoni yica hakiri kare mbere yuko igaruka. Aranga. Maintenant, j'ai un prénom. Ubu ngubu mfite izina. Maintenant, je m'appelle Armand. Ubu ngubu nitwa Armani. Mia. Sore yakomeretse. Umukobwa icyakoze nta kirere agiye azana bya byatsi bari bamubwiye. Umusore nawe yigeze kumuhereza ngo biravura ibikomere bye. D'accord. Tiens. Et voilà. Gaho. Fais dodo. Gaho hindukira shyiraho ibyomoro ku bisebe.
atangira guhanagura arebe ko umusore yakoroherwa Tu vois, tu arrives. kugira gutyo umuriro atangira kuririmba tuza Dragon wambabariye koko ntuhinduke Envole-toi dans le vent. sasa ngani nko kwirerera ikici À ton réveil, endors-toi, mon enfant. ati ryama mwana wanjye ni ka karirimbo baririmbira abana kugira ngo basinzire ati ryama rwose mwana wanjye imbeho ni nyinshi barabizi no Dragon mu gitondo ishobora gukanguka n'ubundi gahita imurya ariko no kuyica byamunaniye yanabimwibwira ati wanyishakira kare ko nkurya iribyo akaririmbo imbeho ni nyinshi ku kirwa iki kirwa n'ubundi nta byo kwiyorosa ntaki imvura irimo iragwa Dragon iyo ubanza itakumva n'imbeho kuko mw'imbere twabibonye n'itanura ibigurumana mw'imbere imiriro irimo ubukonje nta hantu bwamenera byararyama barakwereka uko bakaryama mu masaha ya nijoro Igor agomba kubona sheri we yahageze sheri wanjye ari he umukobwa yagize gutya ndagira ngo wibuke nanone sekuru w'uyu muhungu nawe yagiye gukurikirana sheri we ariko asanga yapfuye ariko asiga yishe Dragon Ma Mia chérie. Mia sheri umukobwa yitwa Mia Que tu viendrais me chercher. waje kunshaka yahindukira kureba sheri naraza kumbe ntabwo umusore yaje ni Dragon iramufite ubanza arimo ararota tu kwereka ijoro ryaragiye riracya biriya byose byari inzozi akazuba kararasa umukobwa gukanguka asanga akaringiti usanga bamushyiriyeho amarido ibi ni iki hakurya bamucaniye n'umuriro kugira ngo imbeho itamwica ariko se ntabwo ari ibyo gusa arebye ku ruhande abona igiporezo kugira gutya igiporezo inzara imumereye nabi ndagira ngo wibuke uno mukobwa kuva Dragon yamushimuta ubanza ari ubwa mbere ariye arebye hakurya abona umusore arimo araroba yabyutse karubanza yakize tu amafi usanga ari ahantu ikirwa cyuzuyeho amafi abaroba ntago baba bakaba benshi usanga amafi barayamaze Bonjour Arman. mwaramutse Arman J'aimerais bien comprendre pourquoi tu m'apportes de la nourriture et une couverture chaude si tu ne veux même pas me parler. yewe sinzi kuhanyoroje ikiringiti ukaba urimo uranshakira n'ibiryo ukaba wangaburiye Si tu me kuki noneho udashaka kumvugisha gouffres et puis tu me sauves la vie. wanabaye Arman, parle-moi. mvugana nanjye oya amafi yose yaramaze kuroba wanga ugiye kudufata ku nda Soit on se parle, soit je continue de t'embêter. turavugana cyangwa nkomeze nguteshe umutwe ndebere aka gakobwa nakarya yagatwika Comprends pourquoi mes ancêtres ont très vite vécu séparément. maze kubibona impamvu abakurambere banjye C'est leur caractère. babayeho igihe kirekire nta bagore babana nabo Attends. ntabwo bashobora kwihanganira imico y'abagore Ne sert à rien ici, alors ramène-moi chez moi. rero niba ubona ahangaha nkubangamiye nsubiza iwacu niwe wanzanye wanshimusa C'est pas si simple. Dis-moi, ntabwo ari ibintu byoroshye tu peux comprendre. ntusobanurire nyine ndabyumva Faire.
Il y a très longtemps, un petit garçon vivait sur cette île. hashize igihe kirekire hano Il vivait avec son père. habaga umwana mutoya wari ukiri muto yabanaga na se ise yari dragon. Le petit garçon adorait son père. umuhungu muto yakundaga se Devenir comme lui. yifuzaga no kuzamera nka we. Mais un jour, ariko umunsi umwe on rapportèrent une malle en bois. haje kuza mare cyangwa se isanduku iri mu biti Chose étonnante. irimo ibintu bitangaje. Encore pas comment elle s'appelle. umwana ntabwo yari azi ukuntu byitwa. Différent, inconnu, mais quand même vaguement familier. Le comportement du petit garçon changea. ati rero ubwo rero imico y'umwana yaje guhinduka amaze kubona ibyo bintu byari biri mu isanduku akabona ni ibintu mbese ni nk'ibintu byamusobanuriraga civilisation ukuntu abantu babayeho. ise w'umwana yari dragon. On s'y refusa. Son père ne lui dit rien. igihe cy'umwana cyo kugira ngo ahinduke dragon Il ne peut pas devenir un dragon. yarabyanze yanga guhinduka dragon abona ko kuba dragon cyangwa kuba inyamaswa ari bibi. ati icyo gihe rero ise ntabwo yigeze agira ikintu avuga, ntabwo yari kumuhatiriza ngo kubera ko kuba dragon bigomba kuba ubushake bw'umuntu. Tout apparut à l'horizon. ngo rero nyuma y'igihe Un homme haje kugaragara ubwato, et tua le père du petit garçon. haza kuza umugabo yica ise w'umwana. ise w'umwana nuko bamwishe amanutse ahinduka dragon. bisobanuye iki? bivuze ngo wa mugabo waje akavuga ngo yaragiye ahangana na dragon arayica, yasanze dragon ari umuntu arayica, ntabwo yigeze yica dragon ari dragon bya nyabyo. gusa umwana yararebaga icyo gihe. Le cœur du petit garçon débordait de colère et de fureur. ati rero guhera icyo gihe umutima w'umwana wuzuye À uburakari de la montagne, n'umujinya itagera nawe asimbuka ku musozi, nuko bahindukagamo za dragon. umwana nuko yasimbutse. de ses ancêtres dragons se répandirent dans tout son être. ati ariko nanone ibitekerezo byose by'abakurambere b'ibyo za dragon zabaga zarakoze wahindukaga dragon wahitaga ubibona nk'aho ari we wabikoze, wahitaga uba umwe nabo. Tout à coup, je vis tout ce que le dragon avait vu, nabonye ibyo za dragon zose qu'il zabonye. avait ressenti. Pendant des siècles, ils enlevèrent les futurs mariés pour accomplir leur rite. ibinyejana n'ibinyejana zose zaragendaga zigafata abakobwa batoya babaga benda gukora ubukwe zikabatwara. Ils offraient avec la chanson de ce rituel. bati bakatanga abo bakobwa baririmbye indirimbo. nuko umuco wari umeze filime itangira murabizi. Des centaines de femmes mortes, abagore benshi amagana barapfuye. tuées. Le petit garçon que j'étais comprit que son père était un monstre et ati rero umwana muto réveillait le monstre qui dormait en lui. yahise abona ko se burya umubyara ari we wari inyamaswa kuba yari dragon, kandi nawe akaba yaramaze gukangura inyamaswa yari imurimo, yaramaze nawe guhinduka dragon. Me jurait donc qu'il n'y aurait plus de dragon. yahise arahira rero ko hatazongera kubaho dragon. Je voulais redevenir un humain, nashakaga kwibera umuntu. et pas comment m'y prendre. ati ariko nanone Tout ce que je pouvais faire, c'était combattre le dragon. byari ibintu bitanyorohera kubera ko nagombaga kurwanya dragon yari indimo. ubwo niyo mpamvu filime bayise Traversé. dragon inside me. hari akavumo yari yarubatse ngo umuntu yashoboraga kugacamo, ariko dragon ntiyagacamo, kari gatoya. iyo yabonaga agiye guhinduka yahitaga ajya muri ako kavumo Arrivé presque à l'eau. kugira ngo adasohoka. Un jour, vous avez chanté la chanson du rituel. ati ariko nanone umunsi umwe rero mwaje kuririmba ya ndirimbo y'imihango, mbese mwajyaga muririmba muhamagara dragon. wumva ukuntu byagenze kugira ngo dragon igaruke. umusore yavuye yirukanka yinaze muri bwa buvumo kugira ngo ahindukiremo biranga. barimo bararirimba ya ndirimbo imuhamagara kugira ngo atware umugeni. Les griffes du dragon. Je réussis à lui faire lâcher sa prise. ati icyo gihe rero Tais-toi. Tu tombas dans un gouffre trop étroit pour que le dragon puisse te reprendre. icyo gihe wowe waragiye ugwa mu kobo kakiri gatoya, agakobo gatoya k'akavumo gato, ndagira ngo wibuke. Dans ses griffes. Ce gouffre n'était pas ta prison. C'était un refuge pour te protéger de moi. ntabwo rero ari ukuvuga yuko kariya kobo gatoya nagushyizemo kari gereza nashaka kugushyiramo, ahubwo kariya kari nk'ubuhungiro kugira ngo ntazabone uko nkugeraho ngo nkwice cyangwa nkurye. On peut te détecter, Mia. Je l'ai compris quand je me suis retrouvé dans le gouffre. Il s'est réveillé à la seconde où je t'ai touché. kandi miya rwose ntugire ngo C'est pour ça que je ndimo ne ndakubeshya. peux pas te ramener. iyo buri gihe cyose iyo ngukozeho dragon muri njye wihita ikanguka. Pas contrôler le dragon. niyo mpamvu rero kuva nashobora gukontorora dragon ashobora no kugucyura iwanyu, nongeye ngahinduka dragon kugira ngo nkugurukane ngusubize iwanyu, nshobora kukurira mu nzira. bivuze ngo yahindutse dragon ashobora guhita yica uno mukobwa. niyo mpamvu rero atanabona ukuntu amusubizayo.
Tu dois attendre le tueur de dragons. tegereza rero umwicanyi wa dragoni aze. Je ne l'en empêcherai pas. ntabwo nzigera mubuza kugutwarana nubwo nzahangana nawe. Le ne doit plus jamais chanter la chanson du... ati ariko nanone nugera iwanyu uzababwire ntibazongere kuririmba iriya ndirimbo habe na rimwe. Cela dépend uniquement de toi. ese azagera aho biraterwa nawe. Viens avec moi. ngwino ahangaha nkwereke. ati uriya musore ubundi azagera ahangaha ntwara, ati byose bizaterwa nawe. Ah, je ne vois pas comment ça peut dépendre de moi. ntabwo ariko mbona ko ari njye ntabwo numva ukuntu bizaterwa nanjye kugira ngo uriya musore ambone. kumbe barakwereka ikirwa babaho. Un dragon. Mon grand ancêtre. Les pierres, les rochers, les falaises, tout ce que tu vois ici, ce sont ses os. ahangaha ndagira ngo ubwire ngo hari umukurambere wacu wari ukomeye cyane mukuru. ibyo ubona byose, ibitare, ibintu byose ubona kuri iki kirwa byose ni amagufwa ye. niwe niho dutuye. Mais ceux qui sont sur les bateaux ne voient que le brouillard. ati ariko nanone umuntu uri mu bwato icyo abona ni ibihu. mbese hano hantu za dragoni zimo umuntu uri mu bwato uturutse kuri icyo abona ni ibihu gusa, nta kintu ashobora kubona iyo ahageze. Et ils sont condamnés à errer dans ce brouillard jusqu'à leur mort. kandi abantu bagerageza kuza ahangaha baba bakatiwe kuzapfira muri ibyo bihu mpaka ntabwo bashobora kugera aho turi habe na rimwe. Pas des morceaux de bateaux et des affaires sont rejetés sur le rivage. ni nayo mpamvu buri gihe cyose ubona hano hari amato menshi yagiye ahangirikira, ukabona n'ibikoresho byose, nuko nta muntu ujya ugera ahangaha. Mais un voyageur peut atteindre l'île seulement si le cœur d'une femme amoureuse... ati byonyine kugira ngo umunyarugendo ashobore gukora urugendo agera kuri ibi birwa dutuyeho. Oui. ati ni ikintu kimwe cyonyine byamusaba, ni uko umutima w'uwo akunda waba umutegerereje ahangaha, nicyo cyonyine cyamuyobora agashobora kugera ahangaha. phare dans la nuit. Ça veut dire alors que le tueur de dragons a accosté sur cette île parce qu'une jeune femme l'aimait. bivuze ngo rero umwicanyi wa dragon yashoboye kugera ahangaha kubera ko umugore yakundaga cyane yari amutegerereje, niyo mpamvu yageze kuri iki kirwa. C'est ça? Je te l'ai dit, narabikubwiye. de toi et de toi seul. si wewe wenyine ku giti cyawe ushobora kubikora. nimba koko umutima wawe utegereje uriya musore umukunda bya nyabyo azaza ageraho. Qu'est-ce que tu fais? Quand une personne reçoit des fleurs, urimo biki? elle sait que quelqu'un l'aime et qu'elle n'est plus. iyo umuntu yakiriye ururabyo Un lien indéfectible. ahita amenya ko umuntu umukunda nyine arumwoherereje. J'ai entendu des gens dire numvise abantu bavuga que si tu jettes des fleurs dans l'océan, iyo ufashe buriya ngo indabyo ukazishyira mu nyanja, bien aimé où qu'il se trouve, ati no hahandi birangira indabyo zigiye zikagera ku muntu ukunda pensez vos vers. akakubona. reka rero nanjye ngerageze ndebe, wenda izi ndabyo zishobora gutuma igore zigenda kuko zikamugeraho akazambona akaza akantabara. Alors, est-ce que... Igor va venir te chercher? none ubwo igore azaza kurebe? Va venir? urumva azaza? Bien sûr que oui. agomba kuza. J'en ai pas le moindre doute. ntabwo ndibona bishidikanyeho na gatoya azaza. On s'en va. Tu l'attendras dans le gouffre. Donc, rero urategereza muri buriya je buvumo. peux pas m'enfuir en barque? Non, tu ne peux pas. Tu as déjà essayé de t'enfuir et on a failli se... ati se ntabwo nshobora kugendera mu bwato, warabigerageje biranga we. utanyigira. Touche pas. vankoraho. Gouffre, bon sang, c'est compris. genda ujye muri bwa buvumo bwawe wishyura ukanka. Ne t'inquiète pas pour moi. Je vais m'en sortir. none se wowe Tu ne ngewe me nde seul. namaze igihe kirekire menyereye kwirwanaho kuri iki kirwa. Si tu préférais être seule, aujourd'hui je ne me serais pas réveillée sous une couverture. yaba rero ukunda kuba uri wenyine uyu munsi ntabwo nari Peut gukanguka apparaître. wanyoroshe ikiringiti. Si c'était vrai, pourquoi donc n'est-il pas déjà apparu? Je ne sais pas. C'est peut-être parce que je suis encore trop faible. none se kubera iki biri kugenda gutya ukagwa? ati ni ukubera ko ahari. Alors c'est peut-être kubera iki utari guhinduka dragon ngo njye? ati ni ukubera ko ahari nkifite akabaraga plus gake. fort. nyamara ikigaragara ahubwo umuntu ukurimo yatangiye kuba umunyembaraga kurusha dragon. Tu crois vraiment que c'est ça? ese urumva koko ari byo? Je commence à le voir. ntangiye kubibona, ni ibintu biri kugaragara. umuntu muri wowe arimo aragenda. Tu m'as nourri, tu as guéri mes blessures. wamvuye ibikomere byanjye, wangaburiye, urimo uranyitaho. Tu arriveras à prendre le pouvoir sur lui. utangiye kugenda ugira imbaraga kurusha dragon ikurimo. Je t'aiderai pour ça. nanjye rero reka ngufashe mbigufashemo. Attendant l'arrivée d'Igor, que j'espère très bientôt, je t'apprendrai
à vivre comme un humain. kwanza mbere na mbere mu gihe ntegereje igore reka nkwigishe ukuntu abantu babaho wenda bishobora kugufasha ntuzongere no kujya uhinduka dragon ngo ujye gutwara abantu mu gihe nyine dutegereje reka ngutoze abantu babaho bate umenye ukuntu abantu Pour hier. kandi umbabarire ibyo nagukoreye ejo. C'est déjà un bon début, ça. ikirwa dore nicyo atereka mbanza nkwigisha ukuntu abantu babaho mu gihe nyine dutegereje abazaza kuntwara gutorokera mu kato gatoya ntago byoroshye kugera hano. Tu peux t'installer ici si tu veux. ubwo ushatse waba utuye Il n'y aura rien du dragon. ahangaha ntago dragon yakugeraho ntugire ikibazo. Arman, Harma cet endroit est complètement vide. hano hantu nta kintu na kimwe kirimo M'aider à en faire un endroit habitable, ngaho rero mfasha tuhagira ahantu ho gutura. puisqu'on a décidé de vivre comme des humains. se ntiwavuze ko tugomba kubaho nk'abantu tukatuhagire nk'ahantu hatuye abantu aha rwose ntabwo abantu bahaba bagize gutya hari amato yabaga yarangiritse habaga hari ibintu byinshi amato yari atwaye bakora uko bashoboye yari ahantu bagira ahantu ho gutura. terura C'est épuisant de vivre comme un nawe humain. kubaho nk'abantu biragoye nyagasani we kubaho nk'abantu biravuna ni ugukora. terura sha terura Tu as terminé? warangije terura. Je vais te montrer. reka ngire ikintu nkwereka umusore yagiye araterura bamukoresha k'uburetwa Comment tu me trouves? urabona bimeze bite. J'ai coupé mes cheveux. J'aime bien comme ça aussi. ibisatsi yanjye nayigabanije oya Aussi. ndabona ari byiza rwose kuba umeze gutyo sawa. Tu vas tomber. uragwa Ah, je vous envie, vous les dragons. ayiwe ndifuza rwose yaba narindi dragon Vous faites ce que vous voulez, mukora icyo mushaka là où vous voulez. mukajya aho mushaka Bien sûr, ça fait peur. nyine biteye ubwoba Je n'ai jamais voyagé nulle part. ariko njye nta hantu na hamwe nigeze njya sinigeze nkora urugendo uretse iwacu nanjye nuko Comment ça se fait? bishoboka bite ufite amababa ukaba nta hantu urajya. Toute ma vie sur cette île. ubuzima bwanjye bwose nabumaze kuri iki kirwa. Pas que le dragon puisse. Alors ce vol était le premier pour... C'était le premier pour tous les deux? bivuze ngo kuriya kuguruka kwabaye uyu munsi ugiye kunzana ahangaha kwari ukuguruka kwa mbere kwacu twembi. ino dragon ubundi mbere buri gihe cyose yajyaga guhinduka akajya mu buvumo. Il faut croire. En tout cas pour moi. bivuze ngo nawe ni ubwa mbere yarahagurutse agakora urugendo. baragiye hari inyanja irahari baramesa bagomba kwigumira hariya mu gihe bategereje ariko inzu yabo bakabanza byibura bakayikora neza bakayatsa. Celui-là? iyi ngiyi Non, oya Alors celui-là peut-être. akabasi non. oya Bon, cyangwa ivumbi ni ugukunguta. bafashe gahunda byibura reka mwigisha ukuntu abantu babaho amutoza ukuntu abantu biberaho mu gihe bategereje. arrête-toi. baretse Essuie tes pieds. genda uhanagura ibyo birenge byawe ku itapi. gerayo nawe vangaho wikwanduza itapi ariko Maintenant, urabona ko uruntu nteruye ruremereye nsubira inyuma sinjyayo. qu'est-ce que tu... Oh! hasi kandi uri mu biki itapi urimo urayanduza. kubaho nk'umuntu nyine ni uko bimera. inzu baragiye barayitaka bashyiramo udutapi amarido baramanika ni ku mucanga ku mazi ni ku nyanja.
Ça peut voler loin, Dragon. Très loin. ese Drago ushobora kuguruka ikagera kure kure cyane. Ne ressemble à l'autre. Et ils sont tous aussi beaux les uns que les autres. Quand tu les regardes. ati rwose Et tu te dis, Herman, muvuze voir le vent? ushobora kubona umuyaga. Mais oui, bien Eh? que je peux. Pas trop. ntabwo ushobora kubona umuyaga. Les humains ne peuvent pas voir le abantu ntabwo bashobora kubona umuyaga. Comment peut-on ne pas le voir? ese ni gute bishoboka? Comment tu peux le voir? ahubwo rero bishoboka bite ko wabona umuyaga. Tu veux? Je vais te montrer le vent. sawa nimba bishaka reka nkwereke umuyaga. ntabwo mujya mubona umuyaga. gera gutya afata akarabyo. Огнем горит твой взгляд, и сердце бьется не в такт. Любить страшно, но я не боюсь. Я усну и никогда не проснусь. Меня больше нет, лишь пепел и дым. Сгорают все мои слезы. Ты не стал мне родным, но и не стал чужим. Друг или враг, мы выбираем сами. Elle va arriver dans un instant. igiye kuhagera mu kanya gatoya. Я тебе ako kanya imvura ikaba iraguye. yavuze ati imiyaga turayibona, ibibera mu kirere byose babibona. uyu nguyu ntabwo ari umuntu, ni Dragon. imvura iragwa. расправь свои. aba ngaba baragiye ku kirwa. Dragon ariko yari iramutse ihindutse ibintu byose murabizi. ikurya itabishaka. Как в последний раз. Dis donc, toi, laisse mon sac tranquille. cyangwa mvira ku gikapu. Que je suis une traître et que je veux m'enfuir. uragira ngo ni umugambanyi ndi buze gutoroka ngende? Je peux savoir s'il va maîtriser le dragon. ubundi ni iki cyambwira ko Dragon itari buze guhinduka? Ne t'inquiète pas, ntugire ikibazo, ntabwo iki cyuma ari icyo kugutera. d'aller quelque part. J'ai fait mes bagages juste au cas où. nta hantu ndi buze no kujya, ntabwo ndi butoroke. ndi gutegura ibintu byanjye kugira ngo bibaye ngombwa saha ni saha abamutabara bashobora kuza. inzu baragiye barayatsa. bamaze kuyatsa, Cet endroit n'a jamais été si joli. ahantu ntihigeze haba heza na rimwe. C'est depuis que tu es là. ati keretse guhera igihe uhagereye nibwo ahantu hongeye haracyaba heza. Certaines choses sont nouvelles pour chacun de nous. hari ikigaragara ibintu byose ni bishya, yaba kuri twembi twese. Au fait, j'ai quelque chose pour toi. gusa ntahangaha hari ikintu ngufitiye. Je crois avoir déjà entendu cet air. C'est quoi? C'est une berceuse, une chanson que les mamans chantent à leur bébé. yewe ibyo bintu ntabwo ari ubwa mbere byumvise. aka ni akaririmbo Anniversaire aujourd'hui. mama yajyaga aririmba tukiri abana batoya. ababyeyi baririmbira abana babo. uyu munsi Tout le rero monde aime être là pour le fêter. tuvuge ko ari aniveriseri yawe. ubwo rero reka nkaguhe nk'impano. Je me souviens être né un jour, ndabyibuka mvuka, mais je préfère l'oublier. ariko ndifuza iyaba nari mbyibagiwe. Mais aujourd'hui, un autre homme est né. ariko uyu munsi umuntu wacu yavutse, wabaye mushya. J'en suis vraiment très heureuse. kandi biranshimishije cyane ubu wabaye mushya. Joyeux anniversaire, Arman. ubwo rero aniveriseri nziza wavutse uyu munsi. Ta vie que celle du rituel. Un homme nouveau. umuntu mushya. Merci, Mia. urakoze Mia. Moi aussi, j'ai un cadeau pour toi. nanjye ariko ngufitiye impano. Que toute ta vie, tu te souviennes de ce jour. ndagira ngo mu buzima bwawe bwose uyu munsi utazigera wibagirwa. muzanye
Ferme les yeux. Ngafunga amaso. Bwira ati nanjye ngufitiye impano ndagira ngo uyu munsi utazigera wibagirwa mu buzima bwawe bwose. Yari ibyo bazanye baracana. Maintenant, ouvre-les. Ngaho ngo bafungura amaso. Je les appelle les fleurs astrales. Abo ngo Bibiliya nabyise indabyo mu kirere cyangwa se Magnifique. indabyo z'inyenyeri. Je suis sûre qu'on peut les voir à l'autre bout du monde. Yewe ndakeka n'abari hirya y'isi barimo barabibona. Ni byiza. Agashirira umukobwa aryamye mu masaha ya nijoro. Arman? Masaha ya nijoro aramagara umugabo arihera. C'est toi, Arman? Arman ni wowe? Arman! Arman? Arman, où es-tu? Arman uriye aramagarana mu masaha ya nijoro. Mugabo agiye he? Uko yagahamagaye dore umugabo yahindutse. Kandi ndagira ngo wibuke n'umugabo iyo yahindutse kugira ngo yikontorore biba bitoroshye. Uragwa ni ntaho ujya. Imbere ye yegera hafi. Akora ku mutima. Iratuza. Uko yaga akazodora umuriro. Dragon igiye gucira umuriro ndagira ngo wibuke. Umuriro! Irangije hasi ntaho ujya. Dore umuriro. Dore umuriro nguraka. Réveille-toi. Kanguka. Doucement. Tuza. Calme-toi. Tuza. Je t'ai entendu crier, je suis venu en courant. Ye numvise urimo urataka nza kukureba. Ntebe ko nagutabara bigenze gute. Yari arimo ararota Dragon igiye kumutwika. Faire un rêve terrible. Ngize inzozi mbi. Un rêve? Inzozi. Qu'est-ce que c'est un rêve? Inzozi ni iki? Rêve jamais. Nta na rimwe ndigera ndota. Eh bien, il y a des choses parfois qui me font peur. Et parfois, il y a des choses dont j'ai envie. Ati rimwe na rimwe hari igihe abantu biba ari bibi cyane. Cyangwa hari ibintu bishobora kukubaho mu buzima. Arman. Je m'étais pourtant préparée. Le dragon ne te fera jamais de mal, Mia. Ngomba rero kuba niteguye umva Mia ntugire ikibazo. Dragon nta kintu izigera igutwara. C'est une promesse. Kandi ibyo ngibyo ndabigusezeranije rwose ntugire ikibazo n'isezerano. Dragon nta kizagutwara. Quelqu'un est né aujourd'hui. Ahubwo hari umuntu wavutse uyu munsi. Ntabwo ubyibuka ko navutse nabaye umuntu mushya. Nouveau a besoin de toi. Kandi uwo mugabo mushyashya wahindutse aragukeneye. Nta kintu ndi bugutware pe.
Bonne nuit, Herman. ijoro ryiza Armani we. Bonne nuit veut dire au revoir pour les... nyine ni nko gusesera umuntu nyine agiye kuryama nicyo bisobanuye. Ijoro ryiza se biraza kuribuza kuba umukara. Sori yaragiye ka kantu bamuhaye agera aragenda aricurangira. Ubu ngubu yahindutse yabaye umuntu mushyashya, agomba guhindura ubuzima n'ubundi ahantu none yajyaga arara mu buvumo babihinduye, ahantu hose bahakoze neza. Hanijeje umukobwa aramubwira ati rwose ntugire ikibazo nta kintu ndi bugutware. Arongera acuranga kariya karirimbo, ni akaririmbo umukobwa yamwigishije ngo ni akaririmbo ababyeyi baririmbira abana kugira ngo basinzire. Umwirongi ati ijoro ryiza Mia, nawe barakamwigishije ibyo byose ntabyo yarazi. Uno mwana mwabibonye se yapfuye, umwana akiri muto ntabwo yigeze habe na rimwe amenya ukuntu abantu babayeho, nta bantu bigeze babana. Musaha ya mu gitondo burira buracya. Ubwo bibaye umunsi wa kangahe? Umukobwa aracyari ahangaha, abaje kumushaka sinzi ko kugira ngo bazanamubone byoroshye mwabibonye. Ushobora kugira ngo ni ikirwa, ariko ariyo yose ni amagufwa ya Dragon yari ikomeye cyane nini ya kera, akaba n'umukurambere w'uyu nguyu urangaha niho bituriye. Gusa ariko hakuri nyine ugenda ugasanga kubera ahantu ari hanini ubutaka bwaragiye, inyanja izana ibitaka irabihashyira, ibiti birahamera, ariko ubundi aya ni amagufwa. Ntugire ngo ahangaha ni ikirwa cy'amabuye cy'umucanga nyine nk'ibindi birwa ibyo ari byo byose. Umukobwa arabyuka akajya koga, bibereyeho uwa babiri bonyine. Iyo Dragon itahindutse umutekano aba ari wose, nta mutima mubi. Nayo kandi yamusezeranije ati rwose ntugire ikibazo. Umukobwa yari icyo arimo arakora ahangaha ati nta kintu Dragon izigera igutwara. Umusore nawe ndagira ngo mubyibuke yahindutse ajya kwihisha. Faravayo koza uturabyo, baramubwiye ngo buriya ngo iyo umuntu mukunda umuha uturabyo, nawe yagiye ashaka uturabyo twiza cyane. Ageze aha ahangaha umusore ibishirira. Umuriro uratangira, nakubwiye n'umusore yahindutse kwikontorora biramugora. Kandi bigira gutya bikaza nyine umuntu agahinduka. Umukobwa arangaha nta kintu aramenya. Dragon nakubwiye icira umuriro, kano kazi bubatse mu myaka ingahe, ubwo agatwika umwanya muto. Umusore yagerageje kujya kureba iranga, arimo arahinduka. Agerageza gucaho, arimo ararwanya umukobwa avayo. Regarde ce que j'ai fabriqué. Yewe ngwino urebe ikintu nakoze. Umusore arimo arahinduka, arimo ararwanya bikanga. Umukobwa nawe arimo arafinata. Ngwino urebe. À avoir le vent. Tu es très étrange, Mia. Mia Tu uratangaje. vas avoir peur des dragons, mais tu joues avec eux. Wewe wavuze yuko utinya za Dragon ariko urimo urakinisha ibintu byazo. Reba Dragon nakoze kandi arazitinya. Pourquoi Igor ne vient-il pas te chercher? Ubundi mbwira kubera iki Igor atigeze aza kugushaka. S'il ne vient pas alors, Ese aramutse ataje cela veut dire. byaba bisobanuye iki? Ntubizi? Et vœux de mariage? Mwari mugiye kubana. Herman. Le dragon m'a enlevé avant. Ati ariko twari tutarabana, Dragon yantwaye tutari twanasezerana. Bivuze ngo rero n'ubundi nta rukundo, ni kwa kundi bajya no kugushyingira umuntu mutaziranye. Bisobanuye ko nimba rero badakundana atari buze no kumubona, kubera ko ikintu cyonyine cyatuma Igor amenya nuko yaba akurikiye umutima wo wakunda. Uno mukobwa ngo aramutse amukunda cyane byatuma Igor amenya aho ari.
umukobwa ari kumubwira ati ese ko tutigeze tunashyingiranwa, ko ntari nanamuzi, ashobora no kutaza. Je t'apprendrai sawa ngaho reka nkwereke, nkwigishe, le vent. reka nkwigishe ukuntu abantu bareba umuyaga cyangwa bawukoresha. Wera Dragon kugira ngo ziguruke zigendera ku muyaga nyine zuwuryamyeho, ziba ziwubona zikaguruka neza cyane. Maintenant, regarde au loin. Funga amaso kandi urebe kure, De ce que tes yeux peuvent imaginer. urebe kure ahantu amaso yawe Avec le bout de tes doigts. ashobora kwimagina hariho hose kure. Et entends-le murmurer. Sens-le avec ta peau. Et tu sentiras quelque chose au fond de toi. Ati rero ukurikije amatwi n'umubiri wawe urahita wumva ikintu muri wowe. Umuyaga uba uhari, ntabwo bawurebesha amaso. Umuyaga bakagira gutya, umuyaga ukajyana indege, bivuze ngo umuyaga baba bawukontorora. Za Dragon niko zikora. Igihe yaragiye irazamuka igera kure, ni akadragon nyine bakoze ariko mu myenda cyangwa se mu bitambaro. Umukobwa gukora ku musore bya bindi dusaba Imana, afite indirimbo yitwa ngo amashanyarazi. Amashanyarazi amashanyarazi gagamfata. Umusore indege icaho, umugozi uracika kubera umuriro, akagozi aragaciye, Le loin. igiye kure. Guhindukira umusore Arman? Arman, umusore yagiye arimo arahinduka. Mwari mubibonye umuryo umusore yari atangiye kwaka. Où es-tu? Yewe uri hera? Kobwa ntabyo yabonye. Komba umusore yageze ahangaha arahinduka, dore umuriro, arajya muri ka kavumo ke kari yahindutse, ntabwo ashobora kubona uko asohoka. Akihangana kugira ngo arebe ko yarwanya ntahinduke, agacuranga ka kantu umukobwa yamuhaye, ariko Dragon muri we irashaka guhinduka. Akagerageza kurwanya ni ugucuranga, avuze umwironge, ariko Dragon muri we mbese ni urugamba. Ahinduka umuntu cyangwa Dragon aba ahanganye, mbese ni urugamba rumunimo imbere muri we. Dragon iratuza, curanze byibura ka kantu umukobwa yamuhaye Dragon igira gutya igatuza, ariko ni urugamba. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu byoroshye, ntabwo mbese umukobwa nawe yigeze kuvuga ati ubundi namenya niko azametiriza guhinduka umuntu, buriya ntiyarya. Ku musore icyo yakoze. Je les appelle les fleurs astrales. Je suis sûre qu'on peut les voir à l'autre bout. Atangira arongera nibuka yibaba we, biriya bintu rwose mbyita indabyo ziri, mbese inyenyeri z'indabyo. Atese buriya abantu bari hirya y'isi ntibashobora kubibona, kandi ubwo bari hirya bashobora kumenya ikirwa bagahita baza gutabara umukobwa. J'ai vraiment peur du dragon. Ati ninya Dragon. Je m'étais pourtant préparée. Akongera akibuka. On peut les voir à l'autre bout du monde. Il faut que je m'enfuis. Est-ce que tu veux m'aider? Ndashaka gutoroka, ese uribuze kumfasha? Ari gutegura ubwato. Je m'étais pourtant préparée. Il faut que je m'enfuis. Est-ce que tu veux m'aider? Akongera akibuka avuga ati ntabwo namenye ko umusore azakontorora Dragon, ndimo nditegura igihe icyo ari cyo cyose nagenda. Ibyo byose arimo arabyibuka umukobwa bivuga, ni ibintu umukobwa yagiye avuga kuva yagera aha. Où es-tu? Yewe uri hera? Man! Approche-toi de l'autel. Egera hafi wegere hejuru. Viens plus près. Tu ne t'es jamais demandé pourquoi, sur une île où tant de jeunes femmes ont péri, il n'y a pas le moindre squelette, ni même un os. Ese ntabwo uri muribaza ko abakobwa benshi bagiye bazanwa kuri iki kirwa na za Dragon, ariko ukaba ubona nta gufwa na rimwe, nta n'ibisigisigi by'imibiri yabo urimo urabona? Ntabwo ibyo bintu wigeze ubyibaza? Tu nous appelles les dragons. Mutwita za Dragon. Tu appelles ceux qui sont nés des cendres. Ariko nanone twe
mukiyita bahanutse bamanutse mu kirere On inflige aux futures jeunes épouses. ati rero iyo mwaduhaga bari abantu batoya bari abakobwa bato dore ukuntu byagendaga ibintu umukobwa yarotaga. Ils les emplissent de feu et les enserrent dans leurs griffes pendant qu'elles hurlent dans une lente agonie. ati twafataga mu kuvuga ngo umukobwa iyo bamuzanaga ngo umubiri bamwinjizagamo umubiri bakamushyiraho ubushyuhe bubabaje cyane Fume de l'intérieur. ku buryo ubushyuhe Qu'il ne reste plus que de la cendre fumante. bubutwika buhereye imbere ku buryo agenda agahinduka ivu. Nouveau dragon. ati muri iryo vu rero niho havaga Je suis né. akadorogoni gake gato Ainsi que nanjye nuko navutse. plus leur race. umukobwa baragendaga ntabwo ari ukumutwika ngo bamushumike baturutse inyuma, ntabwo ariko byagendaga. Dragon yamushyiragamo umuriro agashya ahereyemo imbere, agashya gakongoka agasigara ivu. muri iryo vu nibwo Dragon yavukaga bundi bushya. ba bakobwa bose burya bajyaga batwara kuva filime yatangira nuko byagendaga. Pourquoi me racontes-tu tout ça? none kuri kumbwira ibyo byose aka kanya? Je ne pourrai jamais vivre comme un humain. ntabwo ngewe rero J'ai compris pour... nshobora kuzabaho nk'umuntu. n'ubundi amaherezo nawe nzagutwika kugira ngo mbone umwana, niko tubyara. Maintenant, je sais pourquoi. Tu ne voulais pas rester dans le gouffre. ubu Tu ngubu voulais narabibonye, mourir seul. narakubwiye ngo ujye muri kariya kavumo kugira ngo ntazabone ukuntu nkurya, wanga kuvamo, ariko byose narabimenye impamvu wangaga kugumamo. Tu avais un plan. wari ufite umupangu, Apprendrai à vivre comme un humain. nzagufasha ubeho nk'umuntu. byose yari imitwe. Apprendre à envoyer des signaux au bateau. bwa mbere twarabaje twohereza sinyari mu kirere, biriya bintu biturika kugira ngo turebe ko ubwato bugutabara buzaboneka. byose yari imipangu yawe. Plus qu'une chose. ukambwira ngo hano ngo ninkwigisha ukuntu bagurutse indege, kumbe ko ari kugira ngo izagere De kure l'île qui t'empêcherait de t'enfuir en barque. abantu bazabone, kubera ko utashobora gutorokera mu bwato. Proche rien. Tu as bien raison. wari ufite ukuri. Il vaut mieux que tu aies peur de moi. koko byaba byiza untinye. Et que je pouvais vaincre le dragon. nta nubwo wenda bishoboka ko nshobora gutsinda Dragoni. Pas en moi. Arman, Ça suffit. Armane oya. Et du jour, tu monteras dans la barque et tu hisseras la voile. Le vent d'Est t'emmènera en pleine mer. ntawugira ikibazo umuyaga. ah non, reste ici. wamaze no kumenya gukoresha umuyaga, kandi umuyaga wo mu burasirazuba uzakugeza hakurya ku nkombe. Non! Seul le dragon a besoin de toi ici. ntabwo ngukeneye mukobwa. Dragon niyo igukeneye ngaha kugira ngo uzayibyarire umwana upfe. ko yari yaramuhaye arakajugunya, va ngaho ugende nimba udashaka gupfa. wari uri mukuri koko, ntabwo wakwizera Dragon, va ngaho wigendere. umusore nuko agenda mariya hirya akifungirana akongera agahinduka. genda. uwo mukobwa nawe bamaze kumwigisha kureba umuyaga, aramubwira ati n'ubundi wamaze kubimenya, fata ubwato. uwo muyaga uraza kukujyana, uraza kukugeza ahandi hantu hari abantu, aho amato anyura, abantu bazakubona. yafashe ubwato. buriya bwato nta moteri, nta nubwo ari ukugashya cyane bishobora gutuma wihuta. Reste ici, ne me suis pas. winkurikira guma ahangaha. Tu es le seul être vivant qui lui reste. byibura ni wowe muzima, Retourne ni avec wowe kiremwa kindi gishobora kuba cyasigarana nawe. reka ngende. Simba nyine karababaye, kari kamaze nawe kumwiyumvamo. nibo bantu bonyine babiri bibera ahangaha, abana na Dragon. kariya gasimba nyine. umukobwa agomba kugenda.
Igor, nous naviguons en plein brouillard depuis des jours. Igor, Igor va nous surprendre. tugiye mu bihuye igihe kirekire iminsi n'iminsi. Avancer en ramant si on veut trouver cette île. Prenons une décision. Fata rero Voilà ma décision. umwanzuro. On fait demi-tour. Reka dusubireyo niwo mwanzuro nafashe. Corsaire, Twisubirireyo ntabwo twabona aho tujya. toi, J'en ai assez des récifs et de ce brouillard. J'en ai assez. Tu comprends ça? Fais faire demi-tour au bateau. On rentre. Nta kone ntabwo twakomeza kugenda muri ibi bihu tutazi iyo tuva n'iyo tujya dukate dusubireyo ntabwo byavamo ahubwo dushobora gupfa twese. j'ai promis à ton père quand il était sur son lit de mort que je protégerais l'honneur. Naraye imbere ya soko we namara gupfa ngiye ngomba kurinda icyubahiro cy'umuryango wanyu. D'aller te reposer un peu. Genda ujya kuryama ntabwo turi busubire inyuma. Une autre Twaba dusuzuguritse turamutse tutabonye Dragon. pense que tu ne ressembles pas à ton grand-père. Ikigaragara nta n'ahantu uhuriye na sogokuru wawe uri urugwari. Mugabo ufata icyuma. Icyuma ku mugabo wa muginga ugenda ikigwari. Tu veux épouser la fille aînée du duc, c'est ça? Ndabizi urimo uragira ngo ngambanire uzagende uriya mukobwa wundi wa Duke wasigaye kugira ngo muzabane uhita undusha imbaraga gufatisha sibyo? Niyo gahunda yawe. Doucement, doucement. Mia devrait m'envoyer un signal de son amour. Il nous servira de repère. Toza. Indiquera la route. Mia yagombaga kutwoherereza byibura ikintu Non? kituyobora cyangwa akatwoherereza ikimenyetso kugira ngo tubone uko tugenda. Signifie qu'à l'heure qu'il est, elle n'est plus en vie. Tu comprends ça? Washobora no kuba atakiri muzima. Faire demi-tour. Dusubireyo. Rentre à la maison. Dusubire mu rugo ngubu nta kintu kugira gutya hari ibyo babonye. Nyagasani. C'est le dragon. Dragon iraje duhunge. Non, c'est Oya. le dragon. Ntabwo ari Dragon. C'est le signal. Ni ikimenyetso. Mia. Alors que le dragon m'enlevait et nous fûmes pris dans la tempête, il percuta les falaises et je restais seule. Yewe rwose ubwo rero nyine ubwo Dragon yanzanaga twageze aho ngaho irahananuka. Arrivé à construire cette barque. Ati ubwo nsigara ndi njyenyine. Dragon nyine ngo yaje kugera aho irahananuka kubera bitewe n'umuyaga n'umuhengeri. Ati ubwo ngubwo nyine nuko nasigaye nubaka akato nirwanaho none ndaje. Merci d'être venu à mon Kandi wakoze kuba waraje kuntabara. Je ne pouvais faire autrement que te secourir. Urabizi nta kindi kintu nagombaga gukora uretse kuza niruka nkagutabara. Kandi narimo aravuga mu kanya ngo twisubirireyo bana n'ubundi yarapfuye. Nous sommes heureux de vous savoir vivante, mais nous devons aller sur l'île. Okay, ni byiza ko uri muzima ariko ugomba kutugeza kuri icyo kirwa Dragon tukayibona tukayica. Je sais que c'est difficile, mais nous devons être sûrs que le dragon est mort. Ndabizi birakugoye ariko tugomba kumenya ko qui yapfuye. lui a été fatal. Yaguye nabi cyane. Ramène-moi chez moi, Igor, je ne veux Igor munsubize iwacu. Je comprends. Ntabwo nshaka kongera gusubira kuri kiriya kirwa ibyo nabonye birahagije. Sawa sawa. Et fais ce que la duchesse dit. We mukore vava si ibyo umukobwa avuze. Umukobwa nawe nyine ni umumabuja. Duchesse ubundi aba ari umugore cyangwa se abari nyine abari Duke ariko w'umugore. Hari Dishe, Duke. Hari na Duchesse. Abari nk'umutware mbese uno rero niwe mwana uzasimbura nka se ku buyobozi. Ubwo bivuze ngo umugabo uzamujyana niwe uzaba umuyobozi. Gutya. Toutes les histoires ont une fin. Buri nkuru rero igira iherezo. Le jeune homme n'est pas devenu un humain et n'a pas voulu devenir. Uwo musore ukiri muto ntabwo yigeze aba umuntu. Qu'allait-il devenir? Nta nubwo yigeze yongera ngo akomeze kuba Dragon yari ariyo neza. Ese yahindutse iki ubwo? cauchemar, petite sœur. Et tu commenceras une nouvelle vie. Ati wanyuze muri byinshi murumuna wanjye ariko ubu ngubu ugiye gutangira ubuzima bushya. Même. Ne serait-ce que l'espace d'un instant, cela a été suffisant. Tu es là, ma petite tueuse de dragons. Ayo uranga mukobwa wanjye wishe Dragon. Tiens, ceci est pour toi. Ati dore ibigibi ni ibyawe. Quand je le regarde, je me fais le reproche de ne pas t'avoir dit la chose la plus importante. Il m'est, semble-t-il, arrivé quelque chose dont j'ai toujours rêvé. Je l'avais lu dans le livre des hommes, mais je n'en avais pas compris le sens. Ati rwose ibintu byinshi najyaga nota naje kubibona najyaga mbisoma mu bitabo by'abantu ariko simenye neza ikintu bisobanuye. Vis avec celui que tu aimes. Ati genda wubane n'uwukunda mwana wanjye. Confiance en tes sentiments. Ahasigaye kandi gira icyizere ku marangamutima yawe uba ukunda aba ari uwo. Reste, tu sais. Ubwo yaragarutse. Le dragon ne te fera jamais de mal, Mia. Mia ntabwo Dragon izigera iguhemukira. Jamais.
habe na rimwe. Umusore yarasigaye, Mia nawe bagiye kumushyingira gusa. Se aramubwiye ati wowe kurikira umutima wawe ukwereka, wigirire icyizere wumve ko ari uwo nguwo. Il n'avait encore jamais volé. Ntabwo bishoboka kariya kantu ubundi ntabwo kajya kaguruka. Je comprends maintenant que c'est toi qui ubu ngubu noneho umaze kubibona ko wari uri mukuri cyagiye mbere. Oya. Tu avais raison sur le fait koko wari uri mukuri d'être loin de celui à qui on a donné son amour. ati ko wari uri mukuri igihe wambwiraga ko umuntu agomba guhitamo waho urukundo rwe. Ajoutant que je me souvienne. J'ai été ridicule de dire ça. biriya byari ubugoryi nakubwiye. Et que tu n'aimais pas Igor et que lui voulait. Njyewe nari nzi ko nyine udakunda Igore, hari uko gusa mugiye kubana kubera ko ari umuntu ukomeye, niyo mpamvu nabikubwiye. Maintenant que ariko ubu ndabibonye aimé. ko mukundana. C'est toi qui l'as choisi, c'est toi qui m'as dit que seul un amour véritable pouvait le conduire jusqu'à l'île. kandi rwose ni wowe wamwikunda, nawe wamuhisemo. bavuze ko urukundo rwa nyarwo rwo rushobora kumuyobora akagera kuri icyo kirwa, none byarabaye. nari narabibeshyeho, murakundana. ariko sibyo, bariya abantu ntabwo bigeze bagera kuri kiriya kirwa, ahubwo Dragon yarekuye umukobwa aragenda. uko rero bugomba kuba umusore akabona uwo yihebeye, uwo bamusezeranije akongera akamubona akamutwara. Adieu, Mia. urabeho Mia. ubwo rero icyakurikiyeho ni ikindi, ubukwe barongeye barabusubukura. ubukwe bwa mbere Dragon yari abavangiye, ariko Dragon barayishe ngo niko bazi, ngo yarajyanye n'umukobwa yikubita hasi irapfa, nyamara ntabwo ari byo. gusa nanone umukobwa baramubwiye nimuzongere kuririmba iriya ndirimbo ihamagara za Dragon, bituma nyine Dragon ibura amahoro ikaza gutwara icyo bayihaye. uko byamera kose umukobwa barongeye rero bamushyingire bundi bushya, ni ukugutwara ku kato bakagashyira mu mazi, sheri wawe bari hakurya agakurura. umusore nawe yarongeye asigara ku kirwa wenyine nk'uko n'ubundi byahoze. ntabwo ngo higeze aba umuntu ngo bicemo neza. no kuba Dragon byarahindutse, ntabwo yabaye Dragon ya nyayo nk'uko byagakwiye. ese yahindutse iki? rundi ruhande rurimo uraza nyiri bote aje gutwara nawe we yasezeranijwe sheri we. abaturage bahuruye ubukwe bwa mbere bwari bwarapfuye rwa Dragon rwaraje rutwara umugeni. Dragon turaho yibereye, sigaye n'ubundi aguma mu irungu rye. akantu umukobwa yamusigiye niko kantu yasigaranye, byibura azajya acurangisha kakamwibukiraho nta kundi. no gukurura umusore nuko n'ubundi yari yibereyeho ku kirwa, ni ukumanuka yirirwa aguruka agira gutya agasimbuka. uko yagasimbutse abonye agiye guhinduka arongera aracuranga, ubanza ashaka kwiyahura. ubundi agenda yikubita hasi ataraba Dragon wenda yipfire. iyo acuranze kariya kantu gatuma adahinduka amarangamutima ya kimuntu, byibura akamugumamo. umusore nuko yamanutse ku kirwa aragenda aramanuka hejuru. umukobwa nawe agiye kubana n'umusore, ariko ikigaragara ntabwo ari we yagashakaga. uwo yashakaga yamusize ku kirwa, babonye bitavamo, ntabwo yabana n'inyamaswa. umukobwa arahaguruka bimwanga mu nda. oya, ntabwo nakora ibi bintu. Mia, qu'est-ce que tu fais? Mia, ibi ni ibiki urimo? ntabwo ngukunda. Quoi? Non,
Non, Igor, je ne t'aime pas. Igor ntabwo ngukunda, abantu barumirwa mubenze ku munsi w'ubukwe. Bya bintu byajyaga biba kera ugasanga Mia, je t'ai sauvé la vie de ce fait. Mia naragutabaye. Je suis tombée amoureuse du dragon. Dragon niyo nahisemo, niyo nikundiye, ntabwo ari wowe. Dragon nayo irimo iramanuka, ubanza umusore ashaka kwiyahura. Ahantu ni harehare aragiye aramanuka, ntabwo ahinduka ngo aguruke. Abantu barumirwa yakunze Dragon. Ako kanya muri abo bantu bose barumirwa, Mbarushimana avayo ngaho. Mbarushimana, Mbarushi Igatsibo. Aidez-moi à tirer. Mbarushi mubangukane mumfashe dukurure sha, ntago yantera indobo. Avanaho umugozi. Mbarushi asama nyira asama boss. Indobo. Que fait-elle, Igor? Igor, uwo mukobwa ari mu biki? Il y a longtemps, le temps n'existait pas. Ati igihe kirekire kera ibihe bitarabaho. Elle est en train de l'appeler. Agiye guhamagara Dragon. Mia, ne fais pas ça. Mia, wikora ibyo bintu. Reprends tes esprits. Mia, le dragon va te tuer. Il va tous nous tuer. Rekera ngaho Dragon irazira kwicira twica twese. Bivuze ngo uno mugabo ntago yashobora kwirwanaho. Le temps passe comme un éclair. Atangira gukubita akaririmbo. Baramubwiye ngo ntimuzongere kuririmba iriya ndirimbo, kubera ko iriya ndirimbo iyo muyiririmbye Dragon nyine bigomba kuza igahita itwara igitambo ihawe. Niko kuva kera byahoze. Kandi iriya Dragon iyo ihindutse ndagira ngo wibuke, Face à son destin. iriya Dragon iyo umwana ahindutse Dragon ahita abona ibyo abakurambere banyuzemo akagira ngo niwe wabikoze. Qu'elle voudrait tirer Abantu barumirwa, arayihamagaye. de toute embrasure. Les cloches du mariage appellent. Ati ubu ngubu umuhamagaro w'ubukwe urageze. Emmène-la. Ati ngwino rero utware umugeni wawe Dragon. Elle est à toi. Ngwino umujyane n'uwawe. Nuko bayihamagaraga. Là pour toujours. Ngwino Dans le ciel. umujyane mu kirere burundu, mugumane burundu. Arahamagara Dragon. Umusore ahamagara nyamara twayibonye mu kanya nawe yari arimo aramanuka mu manga ameze nk'uwiyahura. Baraheba. Emmenez-la. Gera wambara ushima, genda umuzane sha. Nta soni. Aribyo batangiye kubona umuyaga uvayo. Nagira ngo buke Dragon bwa mbere ijya kuza, umuyaga utangira guhuha. Umuyaga dore ngo uratangira guhuha, dore Dragon ngo iramanuka. Dragon iba ari nini cyane, iraza umukobwa atega amaboko, umugeni n'uwangisha. Ariko ibazesha umusore nk'uriya w'ibogari, ariko umukobwa akanga agahitamo urunyamaswa. Urukundo rero niko rumera. Dragon dore ngo irajyana umukobwa kandi irabanza. Ton cœur a parlé et il a choisi. Ati ubwo rero koko nibyo, niyo yahisemo. Umutima wawe niwe yahisemo. Ubwo nimba ari Dragon yahisemo reka imujyane. Dragon irabanza, irongera irahindukira, ibanyuramo bose, umugeni n'uwangira amutsindira. Igor dore umujinya, neza iryo cumu Dragon irimo iraza. Igor, ne fais pas ça. Igor wikora ibintu nk'ibyo ngibyo n'ubundi kugira ngo urya Mbarushimana. Hoya hoya rwose, umukobwa guteye indobo, emera emera. Dragon nuko yajyanye umugeni bose babireba. Oya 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 rwose, jya wemera nimba ibintu binaniwe jya uva ku bintu, iyo byanze akanzu urarekera. Dragon nuko yajyanye umukobwa, irongera iramujyana paka muri bwa buvumo, hahandi neza abakobwa bajyaga babashyira. Dragon yabaga igiye kubyara, kwiseta neza ni hahantu Dragon igiye guhinduka, ayikubita ikibizo. Kibizo Dragon. Attends. Buretse. Tu es habitué à ce que
les humains soient effrayés par toi, c'est parce que tu ne sais pas ce que c'est que d'être aimé. haryo ajya kuvuga ngo kuba umuntu ati ntabwo uzi kuba umuntu icyo bivuze. Que tu sois homme ou bien dragon. Waba umugabo waba dragon nk'uku. Je t'aime sincèrement. Ati byose ushobora kuba umuntu ubundi umutima wa kimuntu ntabwo bisobanuye yuko ugomba kuba nyine uteye nk'uko nguko buno muteye. Ati nge rero wamera gutya wahinduka igisimba gutya wahinduka umuntu genda gukunda. Tu peux être ce que tu veux. Uzaba icyo ushaka. Surtout ne me laisse pas maintenant. Atari ko ngo ntuntererane ntundeke. S'il te plaît, ne me laisse pas. Ntundeke. Je ne peux pas vivre sans toi. Ntabwo rwose nshobora kubaho udahari. Yanze umugabo ufite amafaranga ataye iwabo ahantu bose bari abantu bakomeye cyane. Uno mukobwa yaragiye kuzasimbura se ku buyobozi aremeye azanga ku karwa gatoya ahantu hari urunyamaswa. Urukundo niko rumera. Dragon irangije iraza iryama ku bibero n'urutwe runini rubishaho. Ngaho basimarana akanya nanjye umeze gutya gumana nanjye ukomeje umeze gutya akanya gatoya. Ainsi se termine l'histoire d'une jeune femme qui sauva le dragon. Ati dore rero nuko inkuru yaje kurangira y'umukobwa ukiri mutoya watabaye dragoni. Précieux des cadeaux. Harangije ayiha kado y'agatangaza y'agaciro kenshi. Ça veut dire quoi lui offrir le cadeau? Papa ibyo bintu bisobanuye iki ngo yayihaye kado? Papa D'où est-ce que je viens? Naturutse. Dis-le-moi. Babarira umbwire naturutse papa. Tu sais, avant il y avait un rituel qui faisait très peur et un jour... Qu'est-ce que tu lui... Mbere nyine hari mbese imihango yari iteye ubwoba yo gutanga abakobwa kuri za dragoni. Ako si uwo mwana urimo uramubwira ibiki byo bikuru wabyihoreye? Et je lui ai raconté si souvent cette histoire. Nari ndimo ndamubwira inkuru. En connaître la fin. Akeneye kumenya rero uko inkuru yarangiye. Je vais tout savoir. Nagira ngo menye buri kimwe cyose. Bien, les dragons trouvent leur bébé dans le ciel. Ubwo rero nuko nyine byarangiye dragon yabonye umwana mu kirere. Mu kirere? Quand tu aimes quelqu'un, tu Iyo deviens ukunda umuntu comme tu ne l'as jamais été. Et tu sais ce que cela te donne? aturahinduka burundu kuri ugahinduka ukuntu utigeze umera. Tuzi ikintu biguye iyo uhindutse gutyo wakunze umuntu? Non. Oya ntimbwire. Te donne des ailes. Biguha amababa. Et ensuite tu peux voler. Ati icyo gihe ushobora kuguruka. Vraiment, vraiment? Byanyabyo? Vraiment, vraiment. Byanyabyo pe. Umuntu akaguruka. Sasa barakwereka inkuru yose batubwiraga barimo barayibwira akana kabo baje kwibaruka pana bya bintu byo kugira ngo umwana avuka ari uko bishe umugore. Dragon banze ngo imutwike mwiva bari bivana umwana. Oya baje kubona akana barabana aho ngaho ku kirwa. Et toi, tu restes ici et tu la surveilles. Panze ogoma aho ngaho uri murita ku mwana umucunge. Bacaho ni ku kirwa. Мне бы звезды, чтобы осветить твой путь. Мне бы увидеть сон твой когда-нибудь. Baraje ni ku kirwa. Umusore ntabwo yarya umugore ntabwo yarya umwana we yashoboye byibura kubimetiriza. Yaba dragoni yaba umuntu ubu ngubu ntabwo yabarya. Rero barigumanira baribanira. Umwana gusa ntabwo ari yabimenya arabaza ati se ubu ngubu naturutse he? Nimunsobanurira abana rero. Nimushake mujye mubabwira ko mubyanga se n'ubundi bakabimenya. Ajya kuri YouTube akabaza ati babyara bati ihita bimwereka neza cyane. Bagira gutya bagafata urugendo bagatembera no mu
kirere Dragon ikamurisha umunyenga. Nta mpamvu yo kujya guhohotera abantu. Bagera mu kirere umuyaga umusore arawukontorora nagira ngo mubyibuke niwe agenda aryamyeho. Uzi ukuntu noneho ngo byahise bigenda ari ikintu bibagiwe ngo baragiye baratunganirwa singe wahera Imana ibaho umugisha yari Savimbi wanyu narababwiye ufite gahunda ushaka kwamamaza cyangwa se indi gahunda nzima ni 0789347301